Twasanze ko ikinamico ari bumwe mu buryo bwizewe kandi bukundwa n'abaturage abantu batamutsamwe inyigisho noneho bakayumva vuba kandi bakayishyira mu bikorwa baraza bakidagadura ariko bagacyura n'ubutumwa ubutumwa twaje gutanga hano mu baturage nuko tugomba kwita ku isuku mu ngo zacu no kwita ku bana bacu kugira ngo bagire ubuzima bwiza babashe gukura neza batagwingiye tugatanga n'inyigisho zerekeranye n'uko abantu bagomba kugira ubwiherero bwujuje ibyangombwa kugira ngo babashe kwita ku isuku ihagije inyigisho nakuyemo abagabo ushakora aho ngaho akumva yuko ibyo byose yabirekera umugore nasanze ibyo ngibyo atari byo nasanze bakabaye bafatikanya bakarera abana neza ari nta kibazo mbese inama tugiye ni nziza cyane namenye uko bategura indyo yuzuye n'ukuntu wafata neza umwana ukimutwita nabyungukiye aha ngaha mu tudukinamico nk'uko hari aho twatangiriye kandi tugasanga byaragize akamaro ni byiza ko habaho no gutekereza ko n'utundi turere naho iyi gahunda twayihageza ikibazo cy'igwingira ni ikibazo kiri kureba igihugu cyose ni ngombwa ko n'abandi izi nyigisho zibageraho twagira abasuzuma bakaremera